ntekereza ko mbere na mbere kwanza reka dushimire Imana ko tugeze ku mukino wa nyuma. Ntekereza ko abantu benshi ntago babitekerezaga, ariko twebwe kubera ko ari akazi kacu twagerageje kwicara tureba uburyo tugomba kwitegura kugira ngo tubashe kuza gukina umukino, kuko mu by'ukuri niho twaboneraga ko dushobora gusova sezo yacu. Imana irabidufashije, tubonye kalifikasiyo, tugeze finale, turashima Imana. Hanyuma coach, tubwire muri vestiaire speech yanyu yari imeze gute mbere yuko mwinjira muri uyu mukino, cyane ko mwaje muri uyu mukino ikipe ya Gasogi iri imbere n'igitego kimwe, abasore banyu kugira ngo binjire muri uyu mukino bumva ko bishoboka yuko bashobora kuza bakaba bagomana ndetse bakagera ku mukino wanyu? Mu by'ukuri vestiaire n'ubundi yacu ntabwo yahindutse, malgré ko mubizi hari igihe amakrizi ibaho ekipe ikajya muri meforme, ariko icyo twaje dushaka cyangwa se icyo twababwiye yuko ntago tuje gufatana ni gukina, ahubwo tuje gufata kalifikasiyo, kandi kalifikasiyo twayifashe. Hanyuma mugeze ku mukino wa nyuma, mugiye gukina n'ikipe ya Bugesera ku gikombe cya shampiyona, aho n'ubundi bisa nk'aho byarangiye, byamaze kurangira, cyabonye na nyiracyo. Ni igikombe cy'amahoro mugeze ku mukino wa nyuma, mugiye gukora iki kugira ngo noneho kijye mu bindi? Urakoze cyane. Ntekereza ko ubu ngubu ntabwo turi gutekereza umukino wa nyuma, kuko umukino wa nyuma uzaza nyuma y'umukino wa Bugesera. Ubu ngubu tugiye gufata umwanya, ntekereza ko match iri kwa gatanu niba ntibeshye, no kugenda tukagerageza kuganira n'abahungu tukabereka yuko turacyari muri shampiyona. Ubu ngubu ntabwo dushobora guselebura kuko nta n'umwanya wari wo guselebura, nta n'icyo twaselebura uretse kuba tuhageze kuri finale, ko nta gikombe turatwara. Ubu ngubu no kugerageza tukareba uburyo dushobora kwiga ku buryo Bugesera ikina kugira ngo tuzabashe kwitwara neza, cyane cyane ko ni amakipe abiri akina ibintu bibiri bitandukanye. Urumva rero byanze bikuze tugomba kureba uburyo dushobora kwitegura kugira ngo tuzitware neza muri uyu mukino. Mugenzi ibyo bintu ko atagaragaye ku mukino, ararwaye, afite ikibazo mu ivi. Hanyuma koca dusobanure, iyo ugiye kureba ushobora gusangamo ino faze yatuma twarabonye amakipe abiri ya polisi atandukanye. Hari polisi irimo ikindi igikombe cy'amahoro igatsinda, hakaba na polisi ikina shampiyona intsinzi yarabuze. Ayo makipe atandukanye hehe? Urakoze cyane. Mu by'ukuri ntekereza ko umuntu amaze kubisubiramo inshuro nyinshi, ugiye kureba uburyo twatangiye shampiyona, uburyo twakinnye faze ya le, tukimara gutwara Heroes Cup, ngira ngo mwese nimba mwarakurikiye amakuru ya polisi, ngira ngo mwumvishe ibibazo twagiye duhura nabyo by'abakinnyi b'imvune, ibintu nk'ibyo ngibyo. So tumaze kubona yuko muri shampiyona bisa naho bimaze gusaho ikipe igikombe kimaze kubona nyiracyo, dutekereza yuko nubwo turakina shampiyona ariko tugomba gutekereza no ku gikombe cy'amahoro, kuko niho byagaragara ko tugifite amahirwe yo kuba wenda hari icyo twakora. So ntekereza ko nibyo twagendeyeho, ariko shampiyona n'ubundi turacyafukasinga nayo, turebe ko dushobora gufata umwanya mwiza, kandi byose biracyashoboka. Urakoze nawe.